Muri Bibiliya, Imana yagiye yigaragariza abantu mu buryo butandukanye. Mose, Imana yamwigaragarije ku nyanja itukura ubwo yatandukanaga hakumuka bakambuka. Nowa, Imana yamurokoye umwuzure mu nkuge. Dawidi, Imana yamukoresheje gutsinda intambara ndetse n'ingamba zitandukanye. Salomo, Imana yamuhaye ubwenge butangaje. Uko Imana yagiye yiyereka abantu mu bihe bitandukanye, ni nako bagiye bayita amazina bitewe n'uko yabigaragarije. Muri iyi videwo rero tugiye kuganira amwe mu mazina y'Imana ndetse n'ubusobanuro bwayo. Izina rya mbere ry'Imana tugiye kureba ubusobanuro bwaryo ni izina ELSHADAI. ELSHADAI risobanura Imana ishobora byose, ryerekeza ku Mana y'imigisha, Imana ihumuriza. Turisanga mu Itangiriro igice cya 17 umurongo wa 1, ubwo Uwiteka yabonekeraga Aburahamu akamubwira ati, ni njye Mana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Izina ELSHADAI rero risobanuye ko Imana ari Imana ishobora byose. Izina rya kabiri ni izina ADONAI. ADONAI ryakoreshejwe muri Zaburi y'105 umurongo wa 1, rikaba rero ari izina rivuga icyubahiro cy'Imana ndetse n'aho iba. Muri iyo Zaburi haravuga ngo, nimushime Uwiteka, mwamamaze izina rye, mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga. Iri zina rero rivuga icyubahiro cy'Imana. Izina rya gatatu ni izina Yawe cyangwa se Yehova. Iri zina rikoreshwa muri Bibiliya muri Yesaya igice cya 12 umurongo wa 2, havuga ngo, dore Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. Iri zina rero Yehova cyangwa se Yawe risobanura Uwiteka. Irindi zina ni izina ELOHIM. Iri zina rigaragara muri Zaburi 68 umurongo wa 2, aravuga ngo, Imana izahaguruka abanzi bayo batatane, kandi abayanga bazahunga mu maso hayo. Iri zina rero ELOHIM ni izina risobanura Imana nk'umunyembaraga cyangwa se umunyabubasha, rikaba ryarakoreshwaga bavuga Imana mu kuremwa kw'ibintu ndetse n'imbaraga z'Imana. Izina dukurikijeho ni izina Jehova Rafa. Iri zina rigaragara mu Kuva ibice 15 umurongo wa 26. Aravuga ngo, arababwira ati, nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakora ibitunganye mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza mu zo nateje Abanyegiputa, kuko ari njye Uwiteka ugukiza indwara. Izina rero Jehova Rafa risobanura Uwiteka uvura indwara zacu cyangwa se Uwiteka Imana ikiza. Irindi zina ni izina Jehova Shalom. Iri zina turisanga mu Bacamanza ibice 6 umurongo wa 24. Aravuga ngo, Gideyoni aherako yubakira Uwiteka igicaniro, aho ngaho ahita Yehova Shalom, kiracyari ku musozi Ofura wa Biyezeri na bugingo n'ubu. Iri zina rero Yehova Shalom cyangwa se Jehova Shalom risobanura ngo Uwiteka niwe mahoro yacu. Izina rikurikira ni izina Jehova Shamu. Iri zina rigaragara muri Ezekiyeli ibice 48 umurongo wa 35. Aravuga ngo, ahawukikije hose hazaba imbingo 18,000, kandi uhereye uwo munsi uwo murwa uzitwa ngo Uwiteka niho ari. Iri zina rero Jehova Shama risobanurwa ngo Uwiteka arahari. Irindi zina ni Jehova Nisi. Turisanga mu Kuva ibice 17 umurongo wa 15. Aravuga ngo, Mose yubaka igicaniro acyita Yehova Nisi. Yehova Nisi rero bisobanurwa ngo Uwiteka uturwanira intambara.
Andi mazina rero twavuga ni izina Elyon risobanurwa ngo Imana isumba byose. Turisanga mu Itangiriro ibice 14 umurongo wa 18. Izina Eloi cyangwa se Elroa risobanurwa ngo Imana ireba. Izina Olam dusanga mu Itangiriro ibice 21 umurongo wa 33 risobanurwa ngo Imana ihoraho y'ibihe byose, ububasha bwayo n'ubwiteka. Mwakoze rero kudukurikira. Aya ni amwe mu mazina y'Imana ndetse n'ubusobanuro bwayo. Niba rero hari irindi zina wumva tutavuze